Musaza wanjye twabanye mbere y'uko mubana. Umbwiye yuko utari umukozi wa hano, nzaza n'abantu b'iwacu. Izi ntebe wicaramo ibiryo urya, urumva ukabyo kuri umukobwa umeze gutya, noneho ndiye musaza wawe ni wowe yashatse cyangwa nigiye yashatse. Ni mubyara wa nyirarume wa bene wabo n'uwo mugore washakaga inomero. Niyo yakugenzaga cyangwa ashawa asanga warufitanye gahunda n'umugore wa mukuru wanjye. Nubwo wafunze televiziyo ukaza kwicara tukavugana. Urabambwira mabuja nakwitabye. None se ko mama waramukiye na televiziyo nta kintu waba wakoze ko na musaza wawe agiye kuvuga kazi. Agiye ikintu twamuha ave ku kazi asa nta kintu wari wakora nk'umukobwa w'inkumi koko. Njyewe ninde wakubwiye ko njye ndi umukozi wa hano se? Njye ntabwo ndi umukozi wa hano. Maze kumva ko utari umukozi wa hano waje gukora iki muri uru rugo? Mabuja ko ntiwasanga kumva ari kukwita mabuja wagira ngo ndi umukozi wa hano. Niko se mada? Ndashaka ko kuri ubu turarukaniganiriza. Aha ni mu rugo rwa musaza wanjye. Ntabwo naje kuba umucakara wo muri uru rugo. Niba ubinaniwe unaniwe no kubyihanganira uzaza n'abantu b'iwanyu nimwe babakene. Umbwiye yuko utari umukozi wa hano, nzaza n'abantu b'iwacu. Izi ntebe wicaramo ibiryo urya, urumva ukabyo kuri umukobwa umeze gutya, noneho ndiye musaza wawe ni wowe yashatse cyangwa nigiye yashatse? Wowe se ntabwo wakisubiza icyo ndi cyahana cyangwa icyo uri cyahana. Ndaza kugusubiza ugenda umubwira. Wamubwiye bike se ubundi? Musaza wanjye twabanye mbere y'uko mubana. Wanyumvise?
Urumva Warangije kuvuga. Urambwiye ngo nagenda nkaruga mukora isigaramo. Ndagusetse. Cyakoze ibyo bivuga, musaza wanjye atahari. Kuko ushobora no kurya n'inshyi. Kubera kubwira urabizi ko ankunda ariko nawe urabizi ubwo turareba niba ari wakunda cyangwa niba ari njyewe akunda nyine uri umupagasi w'uru rugo Iwe, oh, Yitwa Kayihura.
Kayone karibu. Murakoze cyane. Ururugo. Yego. Muri isanga. Yego karibu. Cyari warumeze neza rero. Yimeze neza. Mm. Ntakibazo. Ntabwo ye gutura tumeze neza gusa nari ngukumbuye shuri amasaha rero atufashe twabahereyemo kuganira sinimuka kukwakira mami reka ngire uko ntegura mu gikoni ngo mupanga mwiza ntegura mu gikoni twakira n'umushyitsi Hanza izuba rimeze nabi. Eh ntabwo byoroshye ariko na kavura karimo karagenda kanyuramo buhoro buhoro kakagwa. Mmm. Karimo karaboneka. Ako ubundi kutajya wicara ubusa. Ukaba ndi igihe cyari cyo cyose ufite akantu ko kunywa. Bamenye konje uragatsimba cyangwa. Ubu koko nta nakantu wananya ikiriza nibura. Mbona nibintu biri hano muri uyu mudugudu dushobora kubyaza umusaruro. Niko. Nubu uramutse ubaye mudugudu ukaba ari wowe uyoboye uno mudugudu. Wumva byagenda gute? Byashoboka se? Kuba mudugudu. Ni iki se kidashoboka? Cyewe unarumiwe kabisa. Reba igihagararo ufite. Ribiri bunda ariko ariko cha uzgo ajyo ndumugore ajyo ndumugore utwite nayo yabaye ruta aba hari ibintu bijye birereza refe ahanga hakiramo impuka ahanga umuceri ahanga ibishyimbo bikazahurira nuko ngo bimwe bishizemo ngiye namfata ibindi kugera ngo nta uratangaje koko sasa rero reka kukubwira kurama ayo marinete tuvugane ibintu bya kigabo bikomeza koza namenye uri kundeba namenye zari za masa ariko mu buryo bwo kuko oya nubundi nta marinete za mazuru zibaho ndabize ko ari za maso nashyize reka tugane nadushye nta ngaho kuko oya nta kibazo rero reka kugwire gibi bintu ushobora kubikoraho vuba cyane uriya harya mumfaniki urane mukuru wanjye yapa mukuru cyo bwa kane nese ubona umudugudu awushoboye buri uyu muntu aramutse awuguhaye agaca mu nzira ibintu byose bigenda neza muri gahunda ugahita ugashiduka wagezemo ariko ibyo bintu nkukiniyo diro igacamo nako nta nibindi bintu twabasha kuvugana nuko mpavanse y'ibihumbi ijana andi bihumbi magana ya magana ya mvuze ngo iki magana abiri nka yabona ku mufuka cya gihe baba bari kugutera bavuga bate ati bondo nasingizwe bondo na aryere ndetse na bagwita ni secyuko bondo nubwo nta mudugudu nta muyobozi w'umudugudu ni njye numva ariko bondo nakabyinira witwa secyuko secyuko eh aso nakwanga kwita ibyo bintu urabyemera ko byaba wo ariko mayiru ranangaje bajyaga bambwira ko wiyemera ntago nari mbizi ko uburiya mukuru wanjye ko mubona kuri waturutse ku cyane kakaza akaba mudugudu urabona ushobora kumukuraho ukoresheje yewe icyo tuvuganye ni ibihumbi ijana mbere ibihumbi magana abiri nkabibona wato hari ubwo mugwe ngo yambere rimwe ukanyandikira ayo mafaranga nkayabona ahubwo urayafite ubu ibi bintu birantunguye urumva we waje umeze nk'aho wenda ari byo wajemo ariko byaba bintunguye ariko uramutse ibi bintu byo bikoze kubera uburyo mba mbona
uyu mudugudu urimo kugenda uhenga ma uhenga mu guhenga ntago buhagaze neza kubera mukuru wanjye nawe afite modefo zo kuba ajya mu nzoga ariko waje kumenya makuru uko impamvu atabyibuha buriya biterwa n'iki umuntu bamugira umuyobozi w'umudugudu urimo izahabu urimo nashobora kujya ubundi wasibye biriya irondo umuntu udafite mituweli umuntu udafite ibyahindi byintuza yakubaza ati ejo heza wariteganyirije muri ejo heza ugahita umubwira uti yakubwira ngo ntabwo niteganyirije muri ejo heza ugahita umuca inote y'ibihumbi bitanu by'amande ukamubwira yuko ariko bigenda amafaranga wayagira mu kanya gatoya ntabwo waba umeze nkawe rero wanze kubyibuha urumva nkwera gukora ibintu ugiye kugenda turamutse dukoze ibi bintu tutagiye mu buryo bw'amafaranga ko aribwo wazabona menshi kurushaho haba mudugudu ngo mu buryo bw'amafaranga utangiye amafaranga nyine nayo yazaboneka nyuma ariko nkazagwamo n'izindi nshingano zigiye zikora nta nshingano nkeneye gutya kuko namwe mujyamo aribyo mushaka njyewe mbwira icyo nkubwiye twe cyangwa tubyihore none reka tumwereke rero tujye nanabivamo gusa njye nkareba undi muntu reka mbanze nkwereke abiha agaciro kubera ko mbona ko uyu mudugudu warangije gusa nk'aho wangirika njyewe mbona kubera ko nshaka inyungu nyinshi cyane kugira ngo nanjye mbashe kuyobora uno mudugudu kubera uno mudugudu nuko nanjye nkeneye inyungu kandi mbona ko gusha ku nzayaguha ariko none aha ngaha ntabifite kuko nanjye niteguye uzayampa ryari ibihumbi ijana uzayampa ryari noneho andi uzayampa ryari barakujyaho hagashira amezi amezi atanu oya mbivuyemo rero urumva ibyo bintu utabyumva neza ahubwo nyihera inomero y'umudamu w'umuyobozi nimero se niyo yakugenzaga cyangwa se wasanga wari ufitanye gahunda n'umugore wa mukuru wanjye akaba ibyo byatuma kuvuga ibyo byose ni ukuvuga urebye ni mubyara wa nyirarume wa bene wabo n'uwo mugore washakaga inomero rero tubonanye arambwira ati uzayimunyakire subiramo numve ngo ni mubyara ese icyo utumvise ni iki icyo gisekuru kiraboze ntabwo kibaho cyokoze kubera yuko hari ibintu wanyemereye ariko icyo gisekuru ntabwo cyaba impamvu yo kuguha nimero ya telefone ariko ndayiguha ariko nawe uzankore radiyo twemeranyije yuko ibihumbi ijana nibura bitarenga ejo uzaba wabimpaye byavanze nzayashaka nzaba naguhaye oke ibyo nta kibazo zimba ufite hafi nimero yiza no mu mutwe wa nyirarume urwego akira yandike reka ngukuriremo urufunguzo bareba mukuru wanjye ko biba ari ubuhoro akira usanga se umugore yabaye mukuru wanjye cyane oya nta mpungenge ari ubuhoro karindwi rimwe ni iyi ngiyi ariko uba ubyumva neza uba ubyibuka ibintu tuvuganye rwose harya niba ubyibuka neza umuntu iyo ahumeye ku mwuka ujya he busohoka ubu ni ukuvuga ko twembi tugiye guhumeka kujya mu nda ushatse kuvuga kubigira ibanga se ko bajya bavuga ngo umuntu yemeza umwuka bavuga ko yapfuye